Kiri aho. Ibyo bimaze kuba gutyo, M23 imaze amakuru avuga ko ngo barwanye n'abacancuro b'Abanyekolombia, hagapfamo FDR, aba FDR, FDR na FARDC n'abacancuro bose bamwe babahuza ugasanga 15 bahaguye. Tukiri aho, ivumbi iratumuka, ariko amakuru akambwira ko itumanaho rya M23 barivuniye umuheto, M23 irucubije. Gusa uyu mugabo yavuze ati: "Twamaze kumenya neza ko M23 igiye gufata umujyi wa Uvira." Ngo ndavuga Muyaya, urumva, aravuga ati: "Twamaze kumenya ko M23 igiye gufata umujyi wa Uvira." Asa nkaho ari guhuza, ari cyangwa se ari gutanga impuruza, ariko biza kurangira n'ubundi nta yandi mahitamo yari ahari, bibaye bibi cyane kurushaho. M23 rero ubu yamaze kwambuka biriya bice, ariko itirengagije ko iyo za Nyangezi abacancuro batatse ku buryo bukomeye cyane, bakahasiga ubuzima. Hari agace ko muri Walikale bita Ihura, M23 niyo yari yatatse ku munsi w'ejo. Ni ko yari yatatse. Irataka ishaka Iragafata. gukuramo abazarendo. Isanga ni nko gukubita ku rutare. Isanga amasunzu yabakubise ifaranga, urumva. Ngo basaze. Ngo n'umuturage ari kurwana. Rero se ndakubeshyera iki? Reka nizere ko mumeze neza, abakunzi baruhuka Empire News. Ndabasuje kandi bahaye ikaze, baye mu bice bigiye bitandukanye, mwere mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, mwese mwese ndabasuje kandi bahaye ikaze. Tugarutse muri mugoroba rero, mu mugoroba w'amakuru akomeye cyane, umugoroba aho intare za Sarambwe cyangwa se umutwe w'inyeshyamba wa M23 ubu tuvugana rero, tumenye amakuru y'uburyo bahatanyemo n'abacancuro ndetse na FARDC na FDNB ahangaha Inyangezi, bikaza kurangira aba FARDC, FDNB n'abacancuro 10, bose ni 15, bakaba basize ubuzima. Ni urugamba rero rusa n'urwatangiye rwo gufata umujyi wa Uvira, ariko kandi no kugerageza kurwana ku mpande zombi. Ku ruhande rwa leta ya Kinshasa, mu by'ukuri bakaba batangiye urugamba rwo kugaba igitero gikomeye cyane kugira ngo bakure mu marembo y'umujyi wa Uvira umutwe w'inyeshyamba wa M23, babasubize inyuma cyane nk'uko babyemeje, bafate Bukavu ndetse n'umujyi wa Goma. Ariko kandi bikaba byakomeje kuba byanga rero ku mpande zombi, aho ubu tuvugana M23, amakuru yari yatugezeho mu masaha yacu yatambutse mu gitondo, yatugeze atubwira ko M23 yamaze gufata umwanzuro nyuma yo kumenya ibiri kubera muri Katari yo kwataka. Mu by'ukuri iyo nama ko tugiye kuza kubagezaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi nyine mu buryo burambuye. Ni amakuru akomeye cyane tugiye kugenda tubagezaho muri kano kanya. Turaza kuvanga mu mujyi wa Uvira rwagati, aho abatasi biriwe b'intare za Sarangwe cyangwa se bamaze iminsi, ndetse n'amambusha akomeye cyane yabereye mu masaha ya saa 10 za mu gitondo ndetse na saa 11. Turabigarukaho. Mu yandi magambo, turi muri ripoti ya risasi na majeruhi, aho tutabanye amakuru yacu yatambutse. Ndagira ngo mubimenye ko tugiye kuba turi kumwe muri aya makuru. Sasa noneho aho ibintu byamaze kuba biba ibindi bindi, turasimbukira mu gihugu cy'u Burundi kwa Evariste Neva Ndayishimiye, aho ibintu byamukomeranye cyane. Uyu mugabo wakomeje kugenda anywa amazi menshi, ibintu bikamukomerana, ndetse agahita atumiza inama y'igitaraganya y'abajenerali nyuma yo kugira ubwoba ko umugabo bita Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo yaza kwemera amasezerano y'i Doha, akayashyiraho umukono, ibyo M23 iri kumusaba. Akaba rero mu by'ukuri yakoze inama n'abajenerali kugira ngo bige, urumva abajenerali bose bakoranye inama kugira ngo bigire hamwe ese koko Tshisekedi aramutse asinya amasezerano byaza kugenda bite, byarangira gute? Urumva ko byose rero ni amakuru twagombaga kuba atumenya ndetse tukanayabashyiraho muri rusange. Tuje mu rugamba rw'inkubiri, hazindutse urugamba. Turasimbukira rero mu rugamba ruri kubera ahangaha Nyangezi, ndetse n'amadeployment akomeje kugenda aba muri rusange. Amadeployment akomeje kugenda aba muri rusange, wakibaza ngo nayahe? Amadeployment ari kubera ahangaha za Plaine de Rusizi, Kamanyola, Katogota, mu by'ukuri Rusizi, Kiriba ndetse na Runingo, hose ni urugamba, aho M23 iri mu marembo y'umujyi wa Uvira, ariko leta ya Kinshasa nayo ikavuga ati: "Turagukubita tukujyane, tugukure muri ibi bice." Muri rusange rero murumva ko ni amakuru akomeye cyane tugiye kuba tubana muri uyu mugoroba. Mwebwe mubana natwe 5 kuri 5. Ariko kandi turasimbukira muri teritwari ya Walikale, turajya muri Kipeti, ndetse tujye no muri Ihura, turebe ndetse na Walikale inani, ariko turetse tugaruka ngaha muri groupe ya Binza, aho turutse ahangaha za Kiseguru, hose uko ibintu byiriwe muri rusange. Tubahaye rero ikaze muri aya makuru yacu gatanu kuri ikagenzi kako. Njye rero mwumva kuri mikoro mbere ndetse munakurikiye ni Nelson, nta kindi. Ya mazina ntabwo nkiyavuga, si nkiyavuga, ni Nelson nyirabyo. Wenda mujye murenzaho utwo, ni Nelson nyirabyo tu. Ari bitaraba bahari imbere ku murongo w'urugamba, ntimumbaze byinshi. Bitaraba bahari, biri no kuba bahari. Nibyo rero, mubane natwe. Icyo tubasaba nta kindi, nyaboneka mutsimbukire kuri Ruhuka Empire News, mukore subscribe kugira ngo turusheho kugenda dutumbagira muri rusange. Ariko kandi muri iki kiganiro ntabwo uza kuba ni jyenyine di twe na mugenzi wanjye. Ndahabaye neza cyane, gatanu kuri kagenzi kako. Ni Pacifique kabisa, umuhungu w'Abanyarwanda, nkaba nahatsesikaye. Aha. Hanyuma. Ndagira ngo nanjye mvuge ku ncamake nkeya z'amakuru nari mbonye gatoya hano ruguru ahangaha y'ibiri kugenda bigaragara cyangwa se bivugwa. Ni ukuvuga ngo bya bintu byo kutizera AFC M23 aho igeze hose, ngo imipaka yafunguwe, haba Uganda, haba mu Ishasha Burundi, naho ngo biri zabonaga na hariya. Ngo byatangiye kugenda binyuramo, ngo ikibuga cy'indege cya Goma kiri gukorwa neza cyane, ngo indege igiye kujya yerekeza iva Goma ijya China, ngo ijya Katari, inagenda muri Israel kabisa, byose byose. Za Amerika. Hose hose. Umugabo bita Trump avuze ati nimba ari uko ibintu bimeze, nimba ari uko bimeze, amasezerano ari i Doha. Ati mwe muyahagaritse. Oya, yavuze ngo bitarenze kuri 15, ibintu byose M23 basaba mubyemere, mutazana iyo mikino. Sibyo nababwiye? Hari ukuntu bajya uno mugabo, hari ukuntu ajya agira atya agasa nk'aho agaragaza yuko M23 atanayizi, ko igomba no kuva aho yafashe hose, akandi kanya akagaruka akavuga ati mwemere. Oya, aha wenda tugiye kwinjira mu makuru, wenda ahaho arareba akavuga ati se ko nimba nanakeneye icyo nkeneye, ko uyu mutwe w'inyeshyamba ari ufite aho hantu nkeneye ibyo bintu, tutagiye mu bintu byinshi. Murabizi ko aha muri Congo, cyane cyane bino bice M23 yafashe, niho hantu hava za uranium. Niba mwibuka igisasu cyaturikiye Hiroshima cyaturikiye, cyangwa se igisasu cya kirimbuzi kiriya cyaturikije Hiroshima na Nagasaki, ngo iriya bombe cyangwa igisasu cya kirimbuzi, ibikoresho byagikoze byaturutse ahangaha mu birombe bya Congo. Rero uyu mugabo aravuga ati nimba ari uko ibintu bimeze, nimba ari uko ibintu bimeze, Tshisekedi ndaba nkimubaza iki? Ndaba nkimubaza iki? Ahubwo reka nebere ndebe nerekeze aho biri kubera, nerekeze aho biri kubera. Byasubiwemo. Byasubiwemo. Ni ukuvuga ngo Byasubiwemo. Kera kabaye Tshisekedi, ariko nawe ngo ndabona hari ibintu yagize atya aravuga. Ah, simbizi, wenda ibidasanzwe wenda tugiye kugenda tubigarukaho. Munyemere dutangire n'amakuru yacu, tunabahe ikaze abakunzi bacu, kugira ngo ibintu birusheho kugenda bigenda neza muri rusange. Hanyuma nyemerera amakuru yacu, bwana Pacifique, wari unamaze n'iminsi di tuguha ikaze, dore sinzi wari warahungiye. Oya, nari mpari, ariko buriya barabizi neza cyane ko ntaho najya, ndacyahari neza cyane. Hari ibyo nari ndi gukurikirana. Reka tubanze dusimbuke muri update, Pacifique. Katuzisimbukireho. Update za mbere dusimbukiramo, reka dusimbukire kuri bano bacancuro, ni Abanyekolombia duherukanye, wowe duherukanye ari babandi bo muri Omani. Abarusiya. Abarusiya. Ariko noneho hakaba n'abandi bashyashya baje n'Abanyakolombiya uvuze. Hari n'abandi ngo bari guturuka niba ari muri Irigwe, sinzi ukuntu nabikurikiranye hirya ahangaha, numva ngo hari n'abandi bari kuza b'Abanyafurika. Aba rero baturuka muri Irigwe. Ngo ariko ngo ni kasha amakokero, ngo ni abahigi, ngo ni babi cyane. N'abahanta. Ngo ni babi. Baraba bahanta kurushaho kwa Prigozhin. Ya, sinzi. Baraba aba bacancuro baraba bahanta kurushaho kwa Wagner Prigozhin. Oya, nta nubwo baba bacashuro ngo barutaba igisirikare cy'ingabo z'Ububirigi kiri gupokerera hano muri za Walikale. Ntago baba abahanga kubarusha. Reka tubitege amaso, kuko n'abariya baturutse muri za kwa Putin muri Russia nabo babonye ibyabayeho, bazingishijwe ku manywa y'ihangu. Aba ngaba rero nabo ngo bari guhura n'uva gusenya Aba mu Uvira. bacancuro, duhere kuri ku Banyakolombia, ni urugamba rwazindutse mu gitondo. Kugira ngo wumve ukuntu ibintu bimeze, urugamba rwazindutse ruzindukira muri Katogota. Abanyakatogota cyangwa se abari bari muri Katogota, ngo gahunda yari ihari uyu munsi ukuntu yari iteye, ngo bari bafite map, bari bahawe, ariko ngo na drone iri kugenda bahereza amakuru aho ibirindiro bya M23 biherereye. Biri. Biri. Map baza bayifite, baraza urabona map mu kuyigira bafite abanyagwa bazanye n'intwaro karabutaka, bazanye za ntwaro zirasa mu birometero kandi zikarasa kuri target. Ngo bafite n'izindi shyashya ari nazo ingabo z'u Burundi ziri kubyinira ku rukoma, zifite ngo zifite iminwa 8, ngo intwaro bazanye. Urumva bari kuvuga ati Uburundi burumva ubu ngubu navuga ko busa nkaho buri kubyina bwisimbiza, bavuga ati icyo M23 cyari yarigize turayifite, ifite mu biganza. Ariko bwana Nelson, ntaguciye mu ijambo, yari amakuru maze iminsi ndeba, ariko akaba ni na update plutôt ni update kabisa ingezeho. Bavuga ngo South Africa, barazi ko yari ifite intwaro hano za SADC, hari izagiye ngo zikaba ziri mu Burundi, izindi shyashya ngo zaje kongera koherezwa, noneho ngo za nyazo za nziza cyane ngo zahawe special forces z'Abarundi ziri hano ku mupaka Kavimvira. Izi ngizi ngo nizo ziteganyije kuzamuka aho bita Ruvungi. Urana Ruvungi ni hepfo ya Katogota, kuko Katogota iri ruguru. Ni ukuvuga ngo ahangaha bagiye ngo neza gufungira aho bita Ruvungi, ngo M23 ngo ntabwo ifite kurenga umupaka hagati ya Ruvungi ndetse na Katogota, ngo ubwo ngo babafungiraho, ngo ahubwo kugira ngo basubize inyuma, ubwo ndavuga ingabo z'u Burundi ngo zisubire inyuma, ngo ubwo ngo ni ukwavasa bagakomeza imbere. Bapfa bakira simbizi, ngo icyo basabwe ni kimwe gusa, Si icyo se bazize. ni ugutsinda. Nicyo bazize. Nicyo bazize abacancuro. Icya mbere, bamaze kumenya amakuru y'uko M23 yavuze ati: "No matter what, uko byagenda kose, ubwo ngo ntimusubire inyuma." Urumva M23, bwana Pacifique, yararakaye. Yararakaye. Yararakaye, aravuga ati: "Ni gute twe tubabarira abantu?" Oya, nta mpamvu. Tukababarira abacancuro, Abarusiya tukabababarira, Abanyaromana tukabababarira, Abanyabulgaria tukabababarira, barangiza nk'aho bidahagije, buriya wasanze hari ibindi ari akandi gaterime nazanye, nk'aho bidahagije, bagahita bajya kuzana Abanyakolombiya. Kandi wibuke ko bari amakuru namenye ngo bwana Pacifique, ngo bari Abanyekolombiya, bari uyu Prince nyine n'ubundi wazanye bano basirikare ba Black Water nyine. Ndamubona. Bano ni aba Black Water n'ubundi baje. Amakuru avuga ko aba basirikare n'ubundi bari barasinye kontara, ariko abaretse kubazana, arabanza akora komisiyo, arakomisiyona, ajya muri Romania afata bariya, ajya afata no kuri bariya nyine bariya bose bari baje, buriya ngo bari kuri komisiyo ya Prince. Yaravuze ati: "Reka mbanze ndebe kwanza nkomisiyoni, mbanze barya amafaranga nanabohereze mu rugamba, turebe ko bajya guhigika M23, bakubitira ahareba inzega, noneho tubanze tunabige." Ubundi amakuru avuga ko uyu mugabo ngo yari arimo kwiga urugamba, buriya ngo biriya byose byabaye ngo kwari ukwiga urugamba. Ngo niyo mpamvu ngo byabaye kuriya. Ubu rero ngo ararufite, yaje ngo gahunda kabisa ngo umujyi wa Goma na Bukavu ngibi. Ngo tukamata vuba Ukwezi kuri burenge. No, ukwezi ukwezi. Aburetse ukiri aho, ubushize bwari yavuze ngo iki? Ushize ushize yari yatanze Yavuze ukwezi. Yavuze ukwezi. Ubushize yatanze n'icyumweru kigera. Yatanze iminsi 14, ariko iminsi 14 abanza Tshisekedi wari wayitanze. Tshisekedi yatanze 3. 3. Oya, nuriya bafunze ejo bundi uzira ntuzi uwari wayatanze, uriya bafunze ejo. Felix Chesonga. Uriya bari bafunze niwe wari wavuze ngo M23 igihe amanuka ku rugamba, aho ati: "Noneho njye ndimanukiye," ati: "Tayari," ati: "Mumpe amezi 3 gusa." Ati mu. Tayari akivuga amezi 3 yashije Goma yavuyemo. Ahubwo banza umuntu wari watanze amezi 3 ni Chiko Chitambwe. Chiko Chitambwe. Si we se buriya? Oya. Niwe wari watanze amezi 3. Chiko Chitambwe we yaje kuri terega yaranarwanya Chiko Chitambwe. Ahubwo uriya undi yarabivuze ariko ntiyaza kurwana. Yaravuze ati: "Giye mumpe gatoya mubishyiremo nkwereke," ati M23 Mubimparire. amezi 3. Mubimparire ngiye nkwereke. Ati biriya birangiye. Nkwereke utuntu Buriya nikoreye. Chiko Chitambwe we, Chiko Chitambwe rega buriya twamufatana, buriya nubwo igihugu cyafatwa ntako yaba ataragize ngo akirwaneho, kuko yarakoze ibishoboka ibyo ari byo byose, yaragiye no kwapfira. None se ishoro bamurashe ntuzizi? Ariko na General Masunzu nawe ntabwo atari kugira. Oya. Uzi ibintu ari gukorera Walikale? Baje kumurekura se? Masunzu. Mperuka bamutayemo. Kiriya cyari igihuha. Bamujyanye. Uzi ibintu Masunzu ari gukora? Uzi Walikale? Walikale yubatse igikuta. Ah, Masunzu. Ariko reka nkubwire. Masunzu yakubise M23, zakubitiwe mu bice bibiri, ihura ubwo M23 irimo irayirebera mu birometero, ihura. Yavuyemo. Ihura. Wasarenda zakubise M23. Abasigaho nyaboneka. Irakinagira. Ntabwo nkubeshya. Sigaho, sigaho. Ihura. M23 njye Akari agace ayo makuru kumbwira nanjye anyuranye nayo ndi kubona. Kari agace ko muri Walikale bita Ihura, M23 niyo yari yatatse ku munsi w'ejo. Ni ko yari yatatse. Irataka ishaka Iragafata. gukuramo abazarendo. Isanga ni nko gukubita ku rutare. Isanga Amasunzu yabakubise ifaranga, urumva? Ngo basaza. Ngo n'umuturage ari kurwana. Rero se ndakubeshyera iki? Urumva nkubwire, hari ukuntu twebwe nk'umukinnyi w'umupira, nkanjye nawe nkina umupira w'amaguru, hari ukuntu twabaga tuzi ko agaprime gahari kameze neza, urumva, tukavuga ati n'umutwe ntibashaka bawutware, urumva, nta kibazo. Ugashoramo akaguru. Nk'abantu bakinnyeho barabizi, n'akaguru urumva, ukagashyiramo, urumva, n'akaguru ukavuga ati ndagashyiramo. Abazarendo nabo bari muri Walikale, Masunzu yaragiye aboza mu mutwe neza, none M23 irimo kubita ku rutare kabisa, byanze, iri kuzenguruka. Cyakoze hari agace bita nanjye hari agace cyakoze bita ko ari muri Walikale, bita nimba ari Kitepe, ako gace, urumva? Kipese. Ah ah, ntabwo ari Kipese. Kitete. Nimba ari Kitepe, ako hari agace kari hariya muri teritwari ya Ahubwo Walikale. hari akandi kitwa Kasesereka. Urumva, M23 cyakoze yakuyemo uyu munsi, yakuyemo, ariko ngo ikintu cya mbere ifite umujinya, ngo ifite umujinya udasanzwe hariya hantu. Ariko reka nkubwire impamvu bafite umujinya. Ahangaha harimo kwidoga kw'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Hano urabizi neza, uzi ko. Burya ba bacashuro b'Abanyakolombiya, uzi neza ko bari baje bagatangira kugurutsa amadoroni, nubwo batarwaniye hano muri Walikale cyane, ariko babanje kuba Kisangani, bakajya baza kurwanya M23 hano muri Walikale. Nubwo bitavuzwe bikagirwa ibanga, M23 hicaye abageze muri batatu, barishwe hano aha, urenze hano hafi no ku birombe bya Rufamini, usa n'usatira hariya kuri teritwari n'undi nkuru ya Walikale. Impamvu rero M23 ifite n'uburakari bukomeye cyane ni ukubera ko Wazalendo, abaturage ubwo bahafataga bari bahavuye bababwiye yuko nta kintu bagomba gukora, ndetse no kwemeranywa na leta ya Kinshasa. Kuri ubu abagambanyi bakomeye ni abaturage. Ndetse umuturage wese ko yahawe intwaro, M23 iragira iki? Igafata agace, yahindukira gutya igasanga iri kuraswa n'umuturage. Kandi urabizi, mu byo barwanira harimo umuturage. Ntabwo rero barasa umuturage. Iyo bamaze kubona ko abasivile babaye benshi bafite intwaro, birabayobera, ahubwo bagakora icyo bita repli stratégique kugira ngo batica abaturage, bikaza nanone kuza kuba ikibazo kuri bo, bivugwa yuko bishe abasivile mu gihe bahanganye n'ingabo cyangwa se abasirikare. Yego, gusa icyo nakubwira cyo wenda kugira ngo tunuva ngaha muri teritwari ya Walikale ni uko wenda wisuzi unjabutsa ntakubwiye ibyo abacanshuro ba Colombia bakorewe, abajya kuri 15 bavanze n'aba FARDC nabo na FDLB bakahagwa za Nyangezi. Ariko ahangaha muri teritwari ya Walikale, umuntu bita General Masunzu, ayaga we, ari mu kazi kari ku rundi rwego. General Masunzu ari mu kazi kari ku rundi rwego. Nakubwiye ngo ibyo yijeje sebuja, natamutenguha, sebuja natamutenguha, Arabikora. Masunzu aracyura urugamba, Aha. kuko sebuja namutenguha agasinya isezerano, bombe iratomoka. Kandi aya masezerano n'umugabo sinzi ashobora kuyasinya. Gusa General Masunzu ni umwicanyi, ni umwicanyi mubi cyane. Uriya ni mubi cyane. Kuko gahunda afite ngo ari guhangana n'umuntu bita Makenga. Makenga. Ngo bari guhangana kabisa, ngo ku rwego rukomeye cyane barimo barahangana. Bose. Nimubwira ngo barimo barahangana, wumve ko bari guhangana ku buryo bukomeye cyane. Bose ni abasirikare. Kandi na n'uyu nguyu warutangiye. None se reka nkubwire impamvu Pacifique Masunzu, nubwo yigira biriya, ntabwo azapfa gutsinda, biragoranye cyane. Yego ni umusirikare, afite n'abasirikare benshi, ariko kugira ngo atsinde umuntu wavuye hari ahantu, ariko urabona ahantu hatangana no ku rushyi, akagenda akamufata na Goma. Uribuka ko yamufatanye na Bukavu ari hari se? Yego. Na hariya za Kavumu. None se hano muri Walikale ntibinjiyemo ubugira kabiri, bikuramo ubwabo? Kwikuramo kudasanzwe, bagiye muri Katari. Mu biganiro. Arabashuka, barababwira ati: "Jyewe jye Tshisekedi noneho nemeye twumvikane, dusinye deal." Urumva, dusinye deal. Ariko Ati: "Jye dusinye deal." Ati: "Noneho njye nemeye twumvikane, jyewe nimuyirekura iriya Walikale, iriya Walikale mukayirekura." Ariko sha, nibagende babakinnye umutwe. Izi ko iriya Walikale bayifata, nakisanga niba baravuyemo. Kera cyane. Ariko yarababwira Oya, ati, Kisangani yari buvemo barakomeje, nayo Ituri yenda gufatwa. Urumva uriya Thomas Lubanga nawe niba yarwanye M23 simbizi, cyangwa se niba bakihuza. Na bari za niyo ngiyo. Ese bari bakihuza na M23 ugire ngo? Bazihuza none se bose? Biragoye. Bari kurwanya umuntu umwe. Nyine bari kurwanya Bamwe umuntu bagiye umwe. guturuka iburyo, None se abandi Kayina yagiye avuga ngo iki, Kayina? Nase, kariya ni politiki wana. None se yashwana na ba Makenga barwaranye urugamba, bafatanye n'umujyi wa Goma? Ntabwo ni ibintu biri aho, nk'uko umugore n'umugabo babana mu nzu bagashwana, ejo bakihuza, bakiyunga. Bitewe ngewe n'ibyo namwumvise avuga, numva kuri ngewe byari bigoranye cyane kugira ngo yengere yihuze na Makenga. Kandi na Makenga yigeze kumuvugaho, ngira ngo. Nako plutôt aba bayobozi muri M23. Ubwo rero M23 iza kuguma muri Walikale, tayari iba yarafashwe, Kisangani yaravuyemo kera. Iya, ariko byarabaye. Kosa ryarabaye nyine, bavamo. Byarabaye, ariko FARDC nayo yazanye umutwe udasanzwe nyuma yo kubona barekuye Walikale. Masunzu yahise bubaka urukuta rudasanzwe, azana abakomando bakomeye cyane, abakura Kisangani. Aravuga ati: "Kisangani nta kintu muri kurinda bo, n'ubundi ntacyo bimaze. Mu gihe baba bafatanya Walikale, nta kintu mwaba murimo. Muzanga muri Walikale mukubite M23, muyikubitire ahareba inzega, muyikinagire, muyirukankane." Ariko urabona ko babiri babirimo neza. Oya, Amakuru byarabikoze. avuga ko n'Umubirigi agihari, urumva? Arahari, yajya Urumva? hese. Bari kubaka igikuta hariya kidasanzwe. Niyo mpamvu M23 iri gukomaho, isasu rikagaruka, bikanga, ikabura ahantu ikubitira, ndetse ikanatakaza ibice. Erega buriya impamvu M23 ijya kurasa ikabona ntibikunda ni ukubera ko nabo ni bake. M23 ni bakeya, ariko reba hari abasirikare bangana kuri bwa Nelson, ni benshi cyane. Hariya birasaba ubundi buhanga n'indi tekinoloji, wenda ntamenya ngo ni iyihe izakoreshwa M23 kugira ngo yongere ifate Walikale, kuko biragoranye. Iriya Walikale ya teritwari ni imwe muri teritwari zari zibabaje Kinshasa. Ngira ngo warabibonye ko bagifata Walikale yahise yemera ibiganiro kandi yarayabihakanye, bitewe na biriya birombe birimo by'Abanyakanada. Buriya bagiye bamu. Bamucinyika ikintu cy'icyara, sinzi aho ariho. Baramubwira ati: "Wagiye mu biganiro, wagiye mu biganiro, amabuye biragenda bite?" Bityo arabyemera. Hanyuma M23 nayo barayongoza ati: "Kugira ngo ibiganiro bigende neza, uzabone n'impamvu nziza zo kwitwaza, uzavuge ko n'ikimenyimenyi warekuye territoire ya Walikale wari wafashe, kugira ngo himakazwe umutekano n'amahoro, bigaragare yuko wowe ushaka ibiganiro ndetse no kwihuza nyine na leta ya Kinshasa kugira ngo imirwano n'intambara ihagarare. Uzaba ufite impamvu ya nyayo." Ayivamo atyo, bayivuyemo kwisubiramo. None dore uko byagenze. None byanze. Byabaye ikibazo. Ibyo rero biri kuba muri territoire ya Walikale, ntabwo tuzajya kubitindaho, byanze pe. Ezasarambwe leta ya Kinshasa, FARDC ubu niyo iri imbere cyane ku mirongo y'urugamba, iri gukubita umutwe w'inyeshyamba M23. Ewan yakubitiye aharebenze iyo ngiyo. Ariko kandi ntabwo byoroshye, kuko M23 yamaze kuvuga ati: "Ikigaragara cyo iyi pinga iri kudutera ibibazo." Wumvishe basi? Ndi kukumva. Bavuze ngo iyi pinga niri kudutera ibibazo. Pinga uzi igihe yahereye? Muzi ukuntu imaze igihe? Ndabizi cyane. Abagabo bavuga ati: "Rero iyi pinga tugiye kurwana mpaka niramuka ivuyemo, iraduha urugamba, mbese iraturibera. Turabona uburyo bwa nyabwo bwo kwinjira muri territoire ya Walikale, kuko iyi pinga bari kuturasa baduhereye inyuma mu mugongo, tukaba uburyo twinjira muri territoire ya Walikale." Ubu rero uyu munsi bireba Rwanda urugamba rwo gukuramo territoire ya Walikale, yo gukuramo kariya gace ka Pinga, ariko uyu munsi byanze, ntabwo baragakura mu nzira. Hanyuma wanyirukanyije utuma ntasasanura Uvira neza uko byagenze ku mucancuro. Twari tutaranayijyamo. Tuyinjiyemo, ndi kuvuga ukuntu umucancuro yazindutse muri Katogota atega ambush M23, kuko bari bafite mapu y'aho bagomba kuyatakira, bari kumwe na Ladislas. Ubundi Ladislas ni umusirikare uyoboye urugamba rwo muri Katogota w'Umurundi. Niwe wavuze ati: "Ngiye mu abacancuro nkwereke icyo nikorera." Ati: "Nge M23 nyifate nyima nanture, nyirukankane, kinagirane mpaka nyikure mu nzira." Ni nako rero byagenze. Umucancuro yaje kuza muri Katogota amasaha y'ijoro cyane, ariko biza kurangira abari bagiye gutega ambush aribo ahubwo bari bisanze muri ambush zasarambwe, kuko amakuru yo namaze kumenya nuko ubutasi ku mpande zombi bari bamaze kumenya ko bari buze kwatakana. M23 yari yamaze kumenya ko bagiye kwigabaho igitero muri Katogota. Cyane. Kuko Gatogota ahantu ingabo cyangwa se abacancuro bari nk'aha ngaha hejuru muri kano gace, M23 iri hano hasi mu kiganza. Rero biratangaje ukuntu aba bagabo bananiwe kurasa umuntu uri aha ngaha kugira ngo bamukure mu nzira, aho akaba yari abakuye aha ngaha. Icyo rero cyo gikomeye cyane. Rero M23 yo ikaba yavuze ati: "Turakora igishoboka cyose ku buryo uyu mutwe turi hejuru tuwukura mu nzira." Ariko Ladislas uri hariya nawe ati: "Ntimunkura mu nzira." Ewana ngo isasu rari kuvuza ubuhuha rero. Ibyo bivuyemo rero kuri mucancuro, kuko bakoreshaga na drone iri gutanga amakuru, ariko drone itigeze irasa. Amakuru avuga ko urundi rugamba rukomeye cyane rwabereye muri Kiriba. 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 Kiriba ni agace gasa nk'akari mu marembo y'umujyi wa Uvira. Kiriba ni agace ariko kugira ngo ugere Kiriba uca za Runingu na Sange hose, naho rero yari amasasu akomeye cyane. Ntabwo ari aho gusa, kuko na za Kaziba aho, na za Kaziba naho ntabwo urugamba rwari rworoshye. Rero yari urugamba uyu munsi rigwiriwe ari imberenge, kuko umunsi amakuru avuga ko ku ruhande rwa Kinshasa, FARDC nyuma yo kuzana ingabo nyinshi zigera ku 60,000, murabizi 7000 akaba aribyo bimaze kwambuka Karemi biza ahangaha, biza kuvunira umuheto intare za Saranga ngo babakubite basubize inyuma. Ariko M23 nayo ikaba ngo yihagazeho, bakaba bari kurwana rero urugamba rwo gufata umujyi wa Uvira. Ariko leta ya Kinshasa iyo ikaba yanatangaje, bwana Pacifique, rero nuko byaje kugenda, urugamba ruba imberengero bakasamutwe, ariko biza kurangira urugamba M23 irucubije. Gusa uyu mugabo yavuze ati: "Twamaze kumenya neza ko M23 igiye gufata umujyi wa Uvira." Ngo ndavuga Muyaya, urumva? Aravuga ati: "Twamaze kumenya ko M23 igiye gufata umujyi wa Uvira." Asa nkaho ari guhuza, ari cyangwa se ari gutanga impuruza, ariko biza kurangira n'ubundi nta yandi mahitamo yari ahari, bibaye bibi cyane kurushaho. M23 rero ubu yamaze kwambuka biriya bice, ariko itirengagije ko iyo za Nyangezi abacancuro batatse ku buryo bukomeye cyane, bakahasiga ubuzima. Ariko se reka nibaze, wenda reka nkubaze. Tukiri aho, ibyo bimaze kuba gutyo, M23 imaze, amakuru avuga ko ngo barwanye n'abacancuro b'Abanyekolombiya, hagapfamo FDR, aba FDR, FDR na FARDC n'abacancuro bose bamwe babahuza ugasanga 15 bahaguye. Tukiri aho, ivumbi iratumuka, ariko amakuru akambwira ko itumanaho rya M23 barivuniye umuheto. Shanga FARDC yarigezemo. Yarigezemo kabisa, irikuraho. Ariko bikavuga ko M23 nayo itumanaho ryabo nayo yarisenye. Arsene ngo ariko bose binjiriye. Buri wese yagerageje kwinjirira mugenzi we. Yaba FARDC yinjiriye M23, ariko M23 amakuru mfite nuko ngo ariyo yababanje, ngo bakaba bazanye abahaka nabo barenze. Oya, nyine Ikintu yarababanje. kibabaje, gitangaje cyane, kibabaje kuri M23 ko bahakinze ibyombo. Wana, ngo urugamba rwamaze kuba imberenge. Banga ibyo bari kuganira, FARDC iri kubyumva. Urugamba rwamaze kuba imberenge, noneho kuba Abanyekolombiya bahaguye Uri babi cyane. ubu noneho Kandi. tugiye kureba urugamba ko wenda bashobora kuza bari kwihorera. Na n'ubu none ahangaha. Rero itumanaho ku mpande zombi barikuyeho, yego nibyo, ariko nubwo bakuye iryo tumanaho, bwana Pacifique, icyo tuza kureba ninde muntu uri buze kuba arenze undi, nicyo tuza kureba ahangaha. Rero urabona ko urugamba ku mpande zombi, haba kuri leta ya Kinshasa rwamaze kuba imberenge, ndetse no ku ruhande rw'umutwe w'inyeshyamba wa M23 rwamaze kuba ubundi, mu gihe i Doha i Qatar ibintu byamaze ivumbi ryamaze gutumuka. Ati yewe imyaka 8 ndayiyobora Kivu, nimba bitari ibyo ngibyo turajya i Kinshasa. Ngo barayiyobora imyaka 8. Ni ukuvuga ngo gahunda M23 ifite, yanasabye leta ya Kinshasa, yarabwiye ati imyaka 8 niyo dushaka kuyobora leta ya Kivu, Sud Kivu na Nord Kivu, tukabigira igihugu kimwe, tukabiyobora imyaka 8. Nimutabiduha, Kinshasa turayigeramo. Nibyo biri kubera i Doha. Leta ya Kinshasa nayo ikavuga ati ariko muri abasazi, ati kuko tubaye twebwe. None se bwa Nelson, ari wowe urumva ibyo bintu byakunda? Ah, uvuze ikindi barengejeho se? Ati ikindi, ati Tshisekedi ntitumushaka kuri iriya ntebe. Ah, siga siga siga, bari kuvuga ibindi wenda urumva bikumvikana, ariko yo kuvuga ngo igihugu bagikasemo kabiri, tena banakuraho perezida w'ikindi, urunoze urumva batabayoboye na Kinshasa. None se ko Trump yavuze ati ibyo bintu mbere turi gusaba mu bisinye, Oya. ati bitarenze 15. Ati mu bisinye. Ati bitarenze ku itariki 15 mwe mwabisinye. None se si ngibyo bimwe twavugaga ngo ni ayacu? Cyane, kuva kera. Ngibyo birabaye ubu, bise biboneka ba Icyo nyirabyo. turi buze kureba ndetse no gukurikirana, turakurikirana uko urugamba ruza kuba rurangira ku mpande zombi, bwana Pacifique. Yego. Ikindi, gusa amahanga yumiwe. Yumiwe kabisa. Yumiwe ibintu biri kubera i Doha muri Qatar, ndetse n'ibintu biri kubera ahangaha muri Uvira. Ikindi, umugabo bita Neva Ah, nari ngiye kubivuga. yavuze ati bwana Tshisekedi, uraramuka untengushye, Ati ukibeshya, ugasinya amasezerano no kuntu nakwitangiye. Ati turaba babiri. Ati byari ubushuti. Ati naritanze, ati ingabo zanjye zirahashirira. Zirahashirira. Ati urayasinya ndasigaranye. Ariko rero amagambo Neva avuga arumvikana. Ati, Urumva? urasigira abantu twarwaniye, ati uyu mwanzi, ati urambanya n'umwanzi. Eh? Turumva bishoboka. Urambanya na adui koko umuyoboke. Ikintu cyaba gihari kugira ngo M23, kugira ngo Neva bye bikunde biba, nuko agomba kuyoboka, yahita ayoboka M23. Akavuga ati ntemeye nyine, na yajya bashyize mu maboko nyine, nemeye. Ibyo ni ibintu kuri Neva bitumvikana. Niba ubona Tshisekedi kwemera M23 ko byaba ikibazo kuri Neva, noneho ni ibindi bindi. Ni urugamba. Ntabwo yakemera, kuko yaba Abarundi, yaba na M23, ibice byose M23 iyoboye, abasirikare b'Uburundi bahaguye ni benshi. Akenshi abarwanye bose ntibari bazi ngo bari kurwanira ibiki. Bagiye bazanwa mu dufuka nijoro cyangwa mu makamyo nijoro, bakabashyira muri Kongo mugiye kurwanya M23. Babona nta kundi babi bubigenze, bakarwana, ariko batazi ngo barahangana nande. Bityo ugasanga bishwe ari benshi, kugeza ku rwego M23 yakoresheje amayeri y'abasirikare yagiye, niba yarabicaga, niba byaragendaga gute, bakambara imyenda, inifomo y'igisirikare cy'u Burundi, bakabiraramo mu majoro, bikarangira bahanganye. None rero biragoranye cyane Neva kumwumvisha ko agiye guturana naye mu 23. Tayari urugamba ruzarangira rwa Kongo ruhite rutangira ruhinduke urwa M23 n'igihugu cy'u Burundi. Bizaba leta Kivu na leta y'u Burundi biri guhangana. Umugabo rero yatumije abajenerali, arababwira ati rero twumvikane, nibiramuka bibaye turabigenza gute? Turayenza ute? Turamanika amaboko gusa imyanzuro yo sindamenya banzuke. Ariko yahise atumiza inama y'igitaraganya ya generali, aravuga ati noneho nemeye, ati noneho ibitekerezo byanyu ndabikeneye. Ubundi mbere yafataga ibyemezo byo ku giti cye. Ngaho nguko rero. Hanyuma rero munyemere tunasoreza ahangaha, ndabona iminota yatugendanye, kugira ngo abantu babone uburyo bwo kureba kino kiganiro n'umwanya uhagije. Bakirebe Ariko kabisa. tubararikiye ikiganiro cya mu gitondo. Kiraza kuba ari kibi cyane. Ni ukuvuga ngo ariko kandi indi breaking news, hari amakuru ndi kureba kanya gatambutse. Ahantu bita ngo muri Kavumu, ngo Wazalendo Ku kibuga barahashakisha cy'indege cyane. Nabibabwiye kare, ku kibuga cy'indege cya Kavumu, Wazalendo rwose Ngo barahashaka bazashaka cyane. Kiriya kibuga cy'indege mpaka hasi hejuru habaye n'urugamba rwazindutse mu gitondo. Ako ngo akayabo k'amafaranga, niba ari akayabo, ngo ni gutyo, ngo ni hafi aho za miliyoni z'amadolari yemewe ko agomba gutangwa ku Bazarendo nibaramuka bigaruje kino kibuga cy'indege. Hariya nta musirikare wa FARDC uriyo, ni za Wazarendo n'umuturage wiyumvamo umusirikare akajya gufata intwaro akarwana. Yego, nganga uko rero turabisubira mu gitondo, tubirebera hamwe uko biza kuba bihagaze. Kanabashimire, mbabwire ko ngewe mbakunda mboza ku mutima. Mukore subscribe cyangwa s'abonner kugira ngo tujye turushaho tubana umunsi ku munsi. Mwakoze cyane, ciao ciao.